Bwana Nsengiyumva mu magambo ye ati "Si ubushuti gusaba ari nk'abavandimwe ba Habyarimana. Ntibyabagaho ko aza gusura inyubako yatabanje kuri aba bapadiri. Kuko bivugwa ko padiri mukuru Kageyo ari we wagiraga imfunguzo z'inzu ya Perezida Habyarimana. Habyarimana yarabizeraga bikomeye. Kuko nitegeka niwe wagize uruhare mu kubaka urugo rwa Habyarimana ruri kugasiza, naho Kageyo akaba ari warushinzwe ibyo bikorwa byo kubaka. Iyi nyubako ya Perezida Habyarimana uyu muturage Nsengiyumva avugaga ko yubatswe n'abo bapadiri. N'ubu iracyashinze hafi aho ya Kiliziya. N'ubu bigaragarira buri wese ko yari ikomeye kandi yari yagatangaza kandi Nziza mu bihe byayo. N'ubwo ubu yangiritse kubera ko ntabayituyemo. Ariko n'ubu ubona ko yari ikomeye rwose. Iyi nzu yubatswe mu mwaka w'1982 mu gihe hubakwaga amashuri y'icyitegererezo ya Rambura Garrison. Iyi nyubako Habyarimana yashyize iwabo mu Gasiza muri ibyo bihe yari igitangaza n'akataraboneka mu Rwanda rw'imyaka y'1980. Uretse mu mujyi wa Kigali wenda niho wari gupfa kuyibona. Kuko n'ubu yibona n'etaje igerekeranye inshuro eshatu. Aha muri iyi nyubako Habyarimana niho yakiriye Benshi. Ku buryo ari naho yakiriye Jacques Roger Bubu mu birori bya Pasika byo mu mwaka w'1994. Ndetse ngo kuri iyi nyubako niho Bwana Joseph Nzirorera yamubwiye ko rwose batazamwemerera gushyira amasezerano y'amahoro yarusha mu bikorwa nk'uko bitangwa mu buhamya n'abamucungiraga umutekano. Aha mu nzu yo mu Gasiza habereye inama zitandukanye zaba iz'akazi ndetse n'izindi zitandukanye. Ngo iyo Perezida Habyarimana yabaga ashaka kuganira n'umuntu bihereye bikinze stress ya Kigali niho yamujyanaga cyangwa se we na Agatha KANZIGA umugore we. Mu kiruhuko cya weekend ngo bafataga akajugujugu ikabagurukana ikabajyana mu Gasiza mu gice bari bazi neza kuko bari baragikuriyemo. Iminsi mikuru n'ibirori mu muryango wa Habyarimana akenshi byaberaga ha mu Gasiza ku buryo n'umutwe w'interahamwe umaze gushingwa mu rwego rwo kugaragaza interahamwe zifite umwanya uhambaye mu butegetsi bwa Habyarimana. Bazizanaga hano mu Gasiza mu birori bitandukanye nk'uko byatanzwe mu buhamya n'uwari umuyobozi w'interahamwe witwa Stepp’d In Blood wigeze kuhatumirwa. Uyu Stepp’d bafite amaraso y'Abatutsi benshi ku biganza bye. Iyi nyubako Habyarimana n'umuryango we bazagamo kenshi hanakorerwagamo inama nyinshi zarimo n'izacuriwemo umugambi wa Jenoside. Niyo abapadiri basaga n'abagenzura kandi Perezida Habyarimana akabyemera atyo. Abaturanyi b'umuryango wa Habyarimana bavuga ko abapadiri bari kuri paruwasi Rambura kubera icyizere yabagiriraga. Padiri Kagiyo niwe wamuhaga isakaramentu ryo kwicuza ibyaha Penentensiya. Iki cyari ikintu gikomeye cyane kuko abapadiri Kagiyo ariwe wamuhaga Penentensiya kuko yamubwiraga byose nk'uko bisanzwe bigendekera abakristo bose bagiye muri iki gikorwa. Imwe mu nkuru zikomeye zitagaratusweho na benshi cyane. Kuberako nanone zitamenywe na benshi cyane, n'urupfu rw'abari abapadiri bakomeye bari inshuti zikomeye za Perezida Habyarimana. Babaga muri paruwasi ya Rambura iwabo wa Perezida Habyarimana n'ubundi. Aba bapadiri bahaga Perezida Habyarimana isakaramentu ryo kwicuza ibyaha, kuko buri gihe yashakaga kwicuza ibyaha yazaga ahangaha iwabo. Kandi kwicuza ibyaha kwa Perezida yababwiraga amabanga menshi cyane y'ibyo yabaga yakoze, we yabaga atekereza ko ari ibyaha, kuko yabaga yizera ko ari bubabarirwe nk'uko biri mu myizerere y'idini Gatolika. Uretse uwo murimo wera wo kwigisha inkuru nziza ya Yezu no gutanga isakaramentu ryo kubabarirwa no kwicuza ibyaha kuri Perezida, aba bapadiri bari bamaze igihe kirekire i Rambura bari inshuti z'igihe kirekire za Perezida Habyarimana ku buryo basaga naho ari bo bashinzwe ibintu bye nk'imitungo ye yari i Rambura. Ndetse aba bapadiri bari n'inshuti z'umuryango wa Agatha KANZIGA Habyarimana Umugore wa Perezida Habyarimana Juvenal. Ariko nubwo bari inshuti y'imiryango ibiri yari ikomeye mu Rwanda, aba bapadiri batatu ntabwo yigeze barwanaho ngo nibura warokoke mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi. Mu kubageza iki kiganiro ndifashishije inkuru y'ikinyamakuru cya Kigali Today. Ni inkuru ku itariki ya 5 z'ukwezi kwa 4 mu mwaka w'2018. Ikaba inkuru ivuga ku rupfu rw'aba bapadiri. Aho umunyamakuru w'iki kinyamakuru yabikoze ubucukumbuzi bwimbitse. Kandi nanone ndifashishije inyandiko y'icyahoze ari komisiyo y'igihugu yo kurwanya Jenoside CNRG. Yo mu mwaka w'2016 yigarutse kuri aba bapadiri. Ndetse kandi ndanifashishije amakuru navanye mu gitabo Stepp’d In Blood. Ni igitabo cyanditswe n'umwanditsi akaba n'umushakashatsi uhambaye ku mateka y'akarere k'ibiyaga Bigari, ni Andrew WALLIS. Iyi ni Intsinzi TV. Wabateguriye iki kiganiro ni Bizimana Christian, na njye wagitunganyije nkabanjye no kukibagezaho nitwa Rike Safari. Mbahaye ikaze. Ariko sha, uzahora uvumba ibiganiro byacu utavuga. Reba nk'umwanya ubu maze muri telefone. Mwese muvuga mufite yahe makuru da? Reka mbabwire, ni mufite internet, ni musure Intsinzi TV, musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu, mwungura ubumenyi, ni muhave kandi mudakoze subscribe kugira ngo ayo makuru meza akomeze abagereho. Intsinzi TV, isoko y'inkuru zicukumbuye zicimpuha. Perezida Juvenal Habyarimana yari umukristo ukomeye wa Kiliziya Gatolika. Ndetse uretse kuba yarayivukiyemo, ise ntibazirikana Jean Baptiste yari umuntu ukomeye muri Kiliziya. Ku buryo amakuru avuga ko ntibazirikana n'ubundi yabaye umukozi w'abapadiri b'abazungu babaga i Rambura, akaba yarabakoreye igihe kirekire. Ngo akaba kandi ariyo mpamvu banamwubakiye bakamuha hatura mu isambu ya Kiliziya i Rambura,
ndetse ngo nyuma baje no kumuha inshingano nyinshi yakoraga mu kiliziya nko kuba umukategiste n'ibindi bitandukanye. Rero umuryango wa Habyarimana yavukiyemo usa naho wari wubakiwe na kiliziya gatolika watumye ibijyanye n'iyobokamana bimukurikirana ubuzima bwe bwose, kuko nk'ubwo yize mu mashuri y'abapadiri nko mu iseminari ndetse namaze kuba umusirikare na perezida ngo yajyaga ajya gusenga buri cyumweru kuri Saint Michel n'ibindi bitandukanye. Kandi ku rundi ruhande yaranafite bashiki be babiri barababikira ari bo Sere Godeliva na Sere Telesifore. Ibyo byose kugeza mu mwaka w'1994 yarakibikora. Ariko rero nubwo kenshi bimureba mu buryo bwo gusenga no kuba umukristo mwiza abikoreraga i Kigali, ngo ariko mu buryo bwihari hari ikintu atakoreraga i Kigali, ahubwo buri gihe cyamusabaga gusubira Iwabo I RAMBURA aho yari afite abapadiri yizeraga kurusha abandi. Icyo kwari ugusaba isakaramentu risa n'irikomeye ariryo ryo kwicuza ibyaha. Ngo iby'inshuro nyinshi Perezida Habyarimana abikoreraga Iwabo kuri paruwasi ya Rambura, ahari abapadiri batatu bari bahamaze igihe kirekire. Abo bapadiri basa naho aribo barabizerwa bakomeye Habyarimana yashoboraga gusangiza ibyo yabaga yakoze byose we yabaga atekereza nk'ibyaha, kuko yumvaga atabisangiza buri wese. Abo bapadiri uko ari batatu harimo Padiri Mukuru Sipiridiyo Kagiyeyo wari umaze imyaka 20 muri iyo paruwasi, Padiri Antoine Mariza Karini Itegeka wari uhamaze imyaka 16 na Padiri Antoine Habiyambere wari uhamaze imyaka 14. Iyi paruwasi yari iherereye ahitwa mu Gasiza hazwi nka Rambura, ahahoze komini Karago, ubu ni mu mudugudu wa Gasiza, akagari ka Nyundo umurenge wa Rambura, ni mu karere ka Nyabihu. Muri paruwasi abapadiri bahamaze igihe kinini ndetse bahakora byinshi, aho bakoze byinshi ndetse baritangiye paruwasi bayiteza imbere bubaka amashuri arimo Rambura Fie na Rambura Garison, amavuriro n'ibindi bitandukanye. Aha rero mu Gasiza ya Karago hari hubatse iyi paruwasi, ni agace kazwi cyane mu Rwanda kubera ko ariyo yari inkomoko ya Perezida Juvenal Habyarimana. Ku musozi wa Nama niho yakuriye. Nyuma y'uko umubyeyi we Jean Baptiste ntibazirikana hatujwe n'abapadiri ahagana mu mwaka w'1913 kuko yabakoreraga, urugo rwe rwari ruherereye munsi y'agasozi ka Nama ku ruhande ruteyeho umurima w'icyayi uri ku nkengero z'umugezi wa Giciye. Aho niho ntibazirikana yatujwe n'abapadiri kugira ngo abone uko abakorera neza. Igiti cy'inganzamarumbo kimaze imyaka myinshi nicyo cyakiri uhagendereye, kikaba ari nacyo cyerekana aho itongo rye riherereye. Iryo tongo riri mu butaka bw'abapadiri. Abapadiri batuye Rambura baganira n'umunyamakuru wa Kigali Today hari mu mwaka 2018 bavuze ko icyangombwa cy'ubutaka bafite cyangwa se titre de propriété kigaragaza ko ubutaka bwabo bugenwa no tugeze tuzengurutse imisozi. Umwe muri bo yaragize ati, byansaba kureba ikarita y'ubutaka bwacu niba ubutaka bw'uko Habyarimana barabukuyemo cyangwa bukiri mu butaka bwacu. Icyo tuzi nuko batujwe n'abapadiri. Undi mupadiri wakoreraga I Rambura nawe yavuze ko kiliziya itanze ubutaka bwo gukorerwamo igikorwa, ubutaka buguma ari ubwa kiliziya. Ati ubusanzwe dutanze ubutaka bwo gukorerwamo ibikorwa, ubutaka buguma ari ubwacu. Sinzi niba kwa Habyarimana hari ibyangombwa bindi bafite. Ibijyanye n'umubano wa kiliziya gatolika na ntibazirikana Jean Baptiste ndetse n'umuhungu we Perezida Juvenal Habyarimana byarimo amabanga menshi ku buryo kuyamenya bitapfa korohera buri wese. Ngo ariko abapadiri batatu b'abatutsi bari kuri paruwasi ya Rambura ngo bari bazi menshi cyane, ngo ndetse mu rupfu rwabo bayajyanye yose, kuko nk'ubwo abapadiri nibo bari baragize uruhare mu kubakira no kubakisha inyubako y'agatangaza ya Perezida Habyarimana yari yubatse ahavuka. Jean Pierre Nsengiyumva umuturage wakuriye kandi nubu akaba atuye mu Gasiza aganira na Kigali Today yavuze ko Perezida Habyarimana yizeraga cyane aba bapadiri. Bwana Nsengiyumva mu magambo ye ati, si ubushuti gusaba ari nk'abavandimwe ba Habyarimana, ntibyabagaho ko aza gusura inyubako yatabanje kuri aba bapadiri, kuko bivugwa ko Padiri Mukuru Kagiyeyo ari we wagiraga imfunguzo z'inzu ya Perezida Habyarimana. Habyarimana yarabizeraga bikomeye kuko nitegeka niwe wagize uruhare mu kubaka urugo rwa Habyarimana ruri ku Gasiza, naho Kagiye akaba ari we warushinzwe ibyo bikorwa byo kubaka. Iyi nyubako ya Perezida Habyarimana uyu muturage Nsengiyumva avugaga ko yubatswe n'abo bapadiri n'ubu iracyashinze hafi aho ya kiliziya, n'ubu bigaragarira buri wese ko yari ikomeye kandi yari yagatangaza kandi Nziza mu bihe byayo, n'ubwo ubu yangiritse kubera ko ntabayituyemo, ariko n'ubu ubona ko yari ikomeye rwose. Iyi nzu yubatswe mu mwaka w'1982 mu gihe hubakwaga amashuri y'icyitegererezo ya Rambura Garison. Iyi nyubako Habyarimana yashyize Iwabo mu Gasiza muri ibyo bihe yari igitangaza n'akataraboneka mu Rwanda rw'imyaka y'1980, uretse mu mujyi wa Kigali wenda niho wari gupfa kuyibona, kuko n'ubu yibona n'etaje igerekeranye inshuro eshatu. Aha muri iyi nyubako Habyarimana niho yakiriye Benshi, ku buryo ari naho yakiriye Jacques Roger Bubu mu birori bya Pasika byo mu mwaka w'1994. Ndetse ngo kuri iyi nyubako niho Bwana Yozefu Nzirorera yamubwiye ko rwose batazamwemerera gushyira amasezerano y'amahoro yarusha mu bikorwa nk'uko bitangwamo ubuhamya n'abamucungiraga umutekano. Aha mu nzu yo mu Gasiza habereye inama zitandukanye zaba iz'akazu ndetse n'izindi zitandukanye.
Ngiyo Perezida Habyarimana yabaga ashaka kuganira n'umuntu bihereye bikinze stress ya Kigali niho yamujyanaga cyangwa se we na Agatha KANZIGA umugore we mu kiruhuko cya weekend ngo bafataga kajugujugu ikabagurukanika bajyana mu gasiza mu gice bari bazi neza kuko bari baragikuriyemo iminsi mikuru n'ibirori mu muryango wa Habyarimana akenshi byaberaga ha mu gasiza kuburyo n'umutwe w'intera hamwe maze gushingwa mu rwego rwo kugaragaza intera hamwe zifite umwanya uhambaye mu butegetsi bwa Habyarimana bazizanaga hano mu gasiza mu birori bitandukanye nkuko byatanzwemo ubuhamya n'uwari umuyobozi w'intera hamwe witwa Stepp’d In Blood wigeze kuhatumirwa uyu Stepp’d bafite amaraso y'abatutsi benshi ku biganza bye iyi nyubako Habyarimana n'umuryango we bazagamo kenshi hanakorerwagamo inama nyinshi zarimo n'izacuriwemo umugambi wa genocide niyo abapadiri basaga n'abagenzura kandi Perezida Habyarimana akabyemera atyo abaturanyi b'umuryango wa Habyarimana bavuga ko abapadiri bari kuri paruwasi Rambura kubera icyizere yabagiriraga padiri kagiye niwe wamuhaga isakaramentu ryo kwicuza ibyaha penitensiya iki cyari ikintu gikomeye cyane kuko abapadiri kagiye ariwe wamuhaga penitensiya kuko yamubwiraga byose nk'uko bisanzwe bigendekera abakristo bose bagiye muri iki gikorwa ibi byatumaga kagiye bumwe mu bantu bahambaye bari baza amabanga menshi kandi y'ukuri kuzuye atarimo igihuhana gito cy'ibyakorwaga na Perezida Habyarimana n'ibyegera byo mu migambi yabo karahabutaka yo gutsemba abatutsi kuko nyirubwite niwe wabimwibwiriraga ibiratanyira bari hafi wari umuturanyi wa hafi wa Habyarimana akaba muzi kuva kera mu magambo yaganiriye n'ikinyamakuru Kigali Today yagaragaje ko urukundo Habyarimana yakundaga abo bapadiri rw'abaturage nabo babakundaga kuko bari abantu beza kandi bafasha abaturage ati nta muturage wavuga nabi padiri kagiye na bagenzi be kuko bari abantu beza bafasha abaturage twari twarumvise ko Perezida Habyarimana yari yarasabye ko batimurwa kuri paruwasi kuba rero Perezida Habyarimana yari yarasabye ko aba bapadiri batimurwa kandi akaba yari perezida ubwo byari nk'itegeko kuri kiriza yagenzuraga ku rwego rwo hejuru ngo rero icyo kifuzo cy'uko padiri kagiye na bagenzi be baguma muri paruwasi ya Rambura niyo yatumye kagiye yarahamaze imyaka 20 abandi babiri bahamaze imyaka 16 na 14 nk'uko nabibabwiye urukundo padiri kagiye na bagenzi be bakundwaga n'abaturage bo mu gasiza kandi aba padiri bakaba bari abatutsi ni igihamya amateka yasigaranye ko ibyashinjwa abatutsi mu gihe bicwaga ko ari abantu babi ndetse n'abanzi b'igihugu byari ibinyoma kuko ngo abaturage bo mu gasiza bazi imbere cyane mu bari baregishijwe byinshi ku bubi bw'abatutsi yewe bakaba bari batuye mu gace kabarizwagamo benshi mu bari mu butegetsi bwa Habyarimana ndetse na Habyarimana ubwo wari warafatanyije nabo bavukaga mu gace kamwe bagashinga politiki ziheza no kwanga abatutsi kugeza ateguye genocide yabamaze ngo rero abaturage bari baregishijwe urwango rukomeye ku batutsi ariko kugeza ubwo bakaba bari bagikunda padiri kagiye na bagenzi be ku rwego babikoragaho ngo ni igihamya cy'uko abanyarwanda baryanishijwe n'abategetsi babo ngo kandi urukundo aba baturage bakundaga aba bapadiri ni ikimenyetso gikomeye cy'uburyo abajenosideri bategetse u Rwanda barusenye bakarugeza muri genocide yakorewe abatutsi baruhemukiye bitavugwa ariko nanone kuri benshi bikabiyobera rikomeye ku buryo batumva ko Perezida Habyarimana ubwo washinze MDR n'imirongo yayo na politiki yashinze zagejeje u Rwanda muri genocide yakorewe abatutsi ukuntu yaba yarafite abapadiri yizera kandi b'abatutsi rwose ibi bitangaza benshi ndetse n'uburyo bamuhaga isakramentu ryo kwicuza ibyaha nabyo bitangaza benshi ngo kuba mu bantu bari baza amabanga ya Perezida kuri icyo kigero bari abatutsi ndetse kuri benshi ibi ni ibigaragaza ko abatutsi bari abizerwa bakomeye bitandukanye na politiki zigishijwe igihe kirekire ko ari abantu babi batagira umuco kandi si Perezida Habyarimana wabasangaga aho ngaho kuko n'abandi banyapolitiki ndetse n'abasirikare bakuru mu butegetsi bwe nabo bajyaga baza aho bacaga kwa padiri kagiye na bagenzi be cyangwa se bakaza kuhasengera no kuhumvira misa igihe babaga baje iwabo ariko rero kuri aba bapadiri kukumenyana n'uwari umukuru w'igihugu kandi bakunzwe n'abaturage ntacyo byabamara igihe intera hamwe zari zitangiye gutsemba abatutsi muri genocide yabakorewe mu mwaka w'1994 hari tariki ya 7 mu mwaka w'1994 mu gitondo bw'inkuru y'urupfu rw'umukuru w'igihugu Perezida Habyarimana Juvenal yamenyekanaga henshi mu gihugu bari batarasobanukirwa ibyabaye kuko radio yatangiye kubitangaza saa 11 za mu gitondo ifunguye ariko muri aka gace ka gasiza mu isantere ku birometero 130 uvuye mu mujyi wa Kigali ntabwo kuri Habyarimana byari kuba ari ibisanzwe nk'ahandi rero nk'ahantu yavukaga kandi akaba yari yarubatse akazu n'ubundi ahereye kuba bakomokaga hamwe byarangiye amakuru ahise amenyekana kubera benshi bahakomokaga kandi na Perezida Habyarimana havuka mu rukerera mu gasiza inkuru ahise imenyekana hose maze intera hamwe zitazitangira gusaba abantu ko nta n'umwe ugomba kuva mu rugo icyo gihe nyirabari hafi liberato wari utuye mu gasiza ku muhanda hafi y'urugo rwa Habyarimana nibwo yumvise intera hamwe ziyobowe na Sebatashya Berinari wari wungirije burugumesitiri hamwe nabo bari bari kumwe bahamagarana ngo bajye gutema ibihuru ubwo barimo bashaka kuvuga kujya kwica abatutsi bamwe muri abo muri izo ntera hamwe bari n'insoresore za MRND zo mu ishyaka ryari ryarashinzwe ndetse rinayoborwa imyaka myinshi na Perezida Habyarimana izi ntera hamwe zatangiye kwikusanya ngo zitsembe abatutsi mu ntera hamwe zikusanyije muri icyo gitondo
harimo na Emmanuel Twagirumukiza wari umuvandimwe wa Agatha KANZIGA HABYARIMANA Umugore wa Perezida Habyarimana Juvenal. Umubyeyi nyirabari hafi aganira na Kigali Today yavuze ko baciye ku rugo rwe saa mbiri z'igitondo mu muhanda wa kaburimbo uva agasiza ugana kuri paruwasi ya Rambura, bagenda baririmba ngo nta ukanda burende. Nyirabari hafi avuga ko abaturage bari bafite ubwoba, bavuye mu ngo zabo kureba izo nterahamwe zigenda zivuga ko zigiye gutema ibihuru, nyamara uko bagendaga bahamagarana urugendo barusoreje kuri paruwasi ahari hatuye Padiri Kagiyo na bagenzi be. Muri icyo gitondo abapadiri bo bari mu cyumba cy'amasengesho. Jean Baptiste Habyarimana wari umuzamu w'ijoro ku iposti ikorera kuri paruwasi ya Rambura, nawe aganira n'ikinyamakuru cya Kigali Today, yavuze ko nta masengesho yari yabaye bitewe n'uko interahamwe zari zavuze ko nta muntu ugomba kuva mu rugo. Avuga ko yari amasaha yo gutaha, ariko kubera urusaku rw'interahamwe ngo Jean Baptiste Habyarimana yabanje kureba ikigiye kuba. Ati bageze kuri paruwasi ari benshi bafite imbunda, imipanga n'amahiri, bazenguruka urugo abapadiri barimo, imbwa zirimo zimoka cyane. Padiri Nitegeka watinye ko zagira uwo zirya, asohoka kuzikingirana, gusa ahise ahura n'interahamwe zinjiye mu gipangu zihita zimwica. Mu butumwa bwe Jean Baptiste Habyarimana avuga ko igihiriri cy'interahamwe cyahise kinjira kwica abandi bapadiri bari basigaye mu cyumba cy'amasengesho babatera grenade. Ubuzima bw'inshuti za Perezida Habyarimana n'abatuye Rambura burangiriraho. Interahamwe zari zisanzwe zibyinira Habyarimana nk'abarwanyi be, ntizubashye inshuti ze yubahaga ndetse yakundaga, ahubwo zahise zikurikizaho ibikorwa byo gusahura ibyo bari batunze birimo imodoka, amapikipiki n'ibindi bikoresho byo mu nzu. Jean Baptiste Habyarimana nk'uwitegereje uko byagenze byose, abigarukaho yagaragaje ko interahamwe zimaze kwica abapadiri, zagiye no kwica abakobwa batatu bari bishyirwa abapadiri Kagiyo bari bahacumbitse. Nta na kimwe zifuzaga gusiga, kuko Padiri Kagiyo wari wambaye isaha nziza ku kuboko kuyikuramo byabananiye bahitamo kumuca akaboko bakayitwara. Ibikorwa byo gusahura birangiye, abapadiri bari bakunzwe muri Rambura imirambo yabo yasigaye aho ngaho baryamye mu makanzu yabo y'umweru baryamye aho bari biciwe. Kamari wari konseniye waje gukusanya abaturage bashaka uburyo bashyingura abapadiri ntibakomeze kwandagara ndetse ngo babe baribwa n'imbwa. Ibyo nabyo Bwana Jean Baptiste Habyarimana yabigarutseho. Ati konseye Kamari yagiye kuzana imodoka ya Daihatsu kuri komini, dushyiramo imirambo tuyijyana ku kabaye barayishyingura. Naho ba bakobwa bari bishywa abapadiri Kagiyo biciwe munsi y'ibitanda bihisha, twagarutse kubareba dusanga batanyagujwe n'imbwa, naho undi umwe twamubonye bitinze. Abaturage batuye mu gasiza bavuga ko Padiri Kagiyo na bagenzi be aribo batangiriweho kwicwa n'interahamwe, bakavuga ko gupfa kwabo habaye hakagambane n'ubu badashobora gusobanukirwa. Umwe mu bapadiri batuye Rambura avugana na Kigali Today yaragize ati "Ikitubabaza nka Kiliziya ni uburyo Padiri Kagiyo na bagenzi be bishwe, kandi bari abantu bakunzwe ndetse n'umukuru w'igihugu yarabakundaga. Ubundi umusozi wa nama wubatswe paruwasi ya Rambura wubatseho amashuri yisumbuye y'abakobwa. Munsi yayo hari ishyamba ryari rituwemo n'abasirikare babarirwaga mu ijana barindaga urugo rwa Perezida Habyarimana, garde presidentielle, ubwo nabo bitaga abajepe. Urwo rugo rukaba rwari kuri metero nke yuvuye kuri paruwasi kuko byari bituranye, ariko mu gihe interahamwe zarimo zica abo bapadiri, mu rusaku rwinshi ndetse n'umubabaro ukomeye kuri abo bapadiri barimo bicwa bazizwa gusa uko bavutse. Ngo abasirikare ntacyo bakoze mu gukiza inshuti za shebuja wabo. Nanone Bwana Jean Baptiste Habyarimana wakurikiranye ibyo byose uko byagenze yakomeje agira ati abajepe bumvise amasasu baza kureba ikibaye, ariko ntacyo babikozeho. Nyamara uriya musozi wabaga urinzwe bikomeye uriho n'ibifaru, nta muntu wari wemerewe kuhanyura kuko wari wariswe rya bega. Mu rugo rw'abapadiri hari hamaze iminsi haje umuzungu w'umufaransa. Ubwo abapadiri bari mu cyumba cy'amasengesho baterwaga grenade, we yari yitaruye cyakora yakomerekejwe n'ibimene bya grenade. Nyirabari hafi wabonye interahamwe zivuye gusahura kwa padiri, avuga ko yabonye uwitwa Migira atwaye uwo muzungu kuri moto bamujyanye ku ivuriro rya Kabaye, bavuga ko bamukomerekeje batabishaka. Jean Baptiste Habyarimana wari usanzwe umenyereye ibibera kuri paruwasi kubera igihe kinini yabaga hari, avuga ko kwa padiri hari maneko yitwa Albert wari umaze iminsi aharara, akaba yarahavuye abo bapadiri bamaze kwicwa. Abigarukaho yaragize ati Albert yari maneko nari muzi akiga muri Rambura garison. Arangije kwiga niwe wakoraga ubumaneko muri Karago, ubwo interahamwe zari zimaze kwica abapadiri niwe watubwiye ko babarangije afata moto arigendera. Nyuma y'urupfu rw'abo bapadiri bishwe gutyo, hakomeje kwibazwa byinshi ku rupfu rwabo n'uburyo urupfu rwabo rwihutishijwe. Nyamara mu gihe cy'igerageza rya Jenoside mu mwaka w'1992, interahamwe zari zaragerageje gutera Padiri Kagiyo na bagenzi be ngo ariko ku mabwiriza n'amategeko bya Perezida Habyarimana zikabuzwa kujyayo. Mu buhamya bw'uwitwa Uzamukunda Esperance, umwe mu baturage batuye Rambura wacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi, aganira n'umunyamakuru wa Kigali Today yaramubwiye ati mu gihe cyo kwica Abatutsi nabwo interahamwe ziyowe na Sebatashya
zari zashatse kujya kwica Padiri Kagiyo nabo bari bari kumwe. Perezida Habyarimana arabahagarika. Aha rero benshi bibaza bati kuki noneho mu mwaka w'1994 intera hamwe zashoboye kujya kubica kandi abarinda Perezida ubwo barabaje pe ntibagira icyo bakora. Kuri ingingo benshi mu baturage bavuga ko bishwe kubera ko bavuganiraga ari yapfuye, abandi bakavuga ko bishwe kuko bari bazi byinshi ku butegetsi bwa Perezida Habyarimana wabicuzaga ibyaha. Izi mpamvu zose wazumva rwose kandi kuko zishobora kuba zifite ishingiro. Abavuga bashingira ku buryo kwicwa kwa abapadiri byihutishijwe mu masaha make cyane ya nyuma y'urupfu rwa Perezida Habyarimana. Aba bapadiri bari inshuti za Perezida Habyarimana ku buryo mu buhamya bwatanzwe na Dr. Selafe bararengana. Umuvandimwe wa Perezida Habyarimana wari umwarimu muri Kaminuza y'u Rwanda. Avuga ko umuvandimwe yari inshuti ikomeye ya Padiri Kageyo. Ngo kenshi yo yazaga I Rambura yagombaga guca kuri paruwasi gusuhuza Padiri. Bararengana Selafe umwe mu bazi neza umubano w'umuryango wa Perezida Habyarimana na Padiri Kageyo. Kuko yari yarashatse murumuna wa Agatha KANZIGA. Byiyongereho kandi ko igihe Padiri Kageyo na niyitegeka bubakiraga Habyarimana inzu mu gasiza nawe baramwubakiye. Kandi so gusa kuko na Padiri Kageyo yari anaziranye na se wa Agatha KANZIGA Habyarimana ndetse na zigira nyirazo ariwe Muzehe Magera Gerive. Mu buhamya bwatanzwe na Agnes Kampundu umuvandimwe wa Agatha KANZIGA ubwo yari mu rukiko mpanabyaha mpuzamahanga rwashyiriho u Rwanda ICTR rwakoreraga Arusha muri Tanzania, yavuze ko Padiri Kageyo yari inshuti ya Magera Gervais wa KANZIGA mu buryo bukomeye. Yaragize ati Kageyo yari inshuti ya data kuko iyo yazaga mu Budage yaradusuraga. Ibi yabivugiye mu buhamya yatangaga mu rubanza rwa zigira nyirazo prote rwaberaga I Arusha. Ubwo buhamya bugaragaza ko Padiri Kageyo yari inshuti y'umuryango wa Habyarimana n'umugore we ndetse Padiri Kageyo ubwo yaraziranye na Agatha KANZIGA na zigira nyirazo ubwabo bikomotse ku bushuti yari afitanye na sobabyara. Rero icyo kuvuga ko abapadiri bishwe kuko ntawo kubavugira cyo gisa n'ikitakwemerwa kuko nubwo Habyarimana yari yamaze gupfa murumuna we bararengana Selafe yari kubavugira cyangwa se Agatha KANZIGA cyangwa na musaza we zigira nyirazo prota akabavugira bakabareka kuko bari Abatutsi ariko baziranye n'umuryango wa Perezida n'uwo yashatsemo. Nkuko n'ubundi bari bararokotse ubwicanyi bwo mu mwaka w'1992 mu gihe kigerageza rya genocide. Nanone niba bari baziranye n'abo bantu bose ninde watanze amabwiriza yo kwica Padiri Kageyo na bagenzi be ko bigaragara ko bari baziranye n'ibikomerezwa byo bategeka gubaho ndetse n'uwicwa kuko uko bigaragara watanze itegeko ryo kwica abo padiri ntiyari yoroshye kuko nabo ntibari boroshye nubwo bari Abatutsi. Ibyo nabyo ariko amateka sa nabifitiye igisubizo. Reka dusubire mu byumba by'urukiko rwa Arusha. Muri uru rukiko mpanabyaha mpuzamahanga rwashyiriweho u Rwanda bwana Michel bagaragaza ari umuyobozi mukuru w'inganda z'icyayi Osirite uvuka I Rambura wanaburaniye Arusha mu buhamya bwe mu rubanza rwa proteze igira nyirazo bakundaga kwita Monsieur Zedi. Uyu Michel bagaragaza yavuze ukundi kuri kutigeze kuvugwaho na rimwe ku rupfu rw'aba bapadiri. Aho yagize ati Perezida w'Interahamwe wa Rambura ku munsi bicaga Padiri Kageyo yanyibwire ko mbere yo kujya kwica abapadiri babanje guhura n'abajepe bari abarinzi ba Habyarimana bahabwa itegeko ryo kubica kandi ngo itegeko ryavuye I Kigali. Bagaragaza kandi yavuze ko ubw'indege Habyarimana ari maze guhanurwa zigira nyirazo yategetse Interahamwe kwica Padiri Kageyo na bagenzi be akoresheje radio ya gisirikare ya Majoro Prote Mpiranya wayoboraga umutwe w'abasirikare barindaga Perezida Habyarimana. Arangije avugana n'abajepe bari barinze urugo rwa Habyarimana bagaragaza yakomeje agira ati nguko uko amabwiriza yatanzwe kugira I Rambura nuko byagenze kuva ku muyobozi kugera ku wundi kugeza I Rambura. Abajepe bategeka Interahamwe kujya kwica ku Gisenyi niko byari bimeze kandi n'I Kigali byari uko. Ubuhamya bwa Michel bagaragaza nabwo bwazanye ukundi kuri kwihariye kwako. None zigira nyirazo yaba yarahoraga icyo baba padiri iya mbere kuba bari Abatutsi yari impamvu yo kubica. Ibyo bisa naho byakumvikana kuri buri wese. Iya kabiri nuko aba padiri kubera guha Perezida Habyarimana Isakaramentu ryo kwicuza ibyaha ngo bari bazi byinshi bari bafite amabanga menshi. Ibyo rero byo kuba bari bazi ibyo nayo yari impamvu yo kubicisha. Impamvu ya gatatu yagarutsweho n'abashakashatsi batandukanye ni yagaragaje ko ubwe zigira nyirazo atari agifitanye umubano mwiza na Padiri Kageyo. Umwanditsi, umushakashatsi, umunyamateka akaba impuguke n'umwarimu ku mateka y'ibiyaga bigari muri Kaminuza ya Cambridge ni bwana Andrew WALLIS yandika kuri ingingo mu gitabo cya Stepp’d In Blood. Yagaragaje ko zigira nyirazo yari afitanye ibibazo na Padiri Kageyo ngo kuko uyu Padiri Stepp’d In Kageyo yari yaranze kubatiza abana bazigira nyirazo yari yarabyaye ku bagore bane batandukanye ndetse ngo n'igihe Magera Gervais wa Agatha KANZIGA ndetse na zigira nyirazo prote yapfaga ngo nanone Padiri Kageyo yanze kuyobora imihango yo gushyingura Magera ngo kuko yari afite abagore benshi ngo ku buryo byasabye kabikora ku itegeko rya Musenyeri. Ngo ibi bintu rero kuri zigira nyirazo wumvaga ko mu gihugu cyategekaga na muramwe Habyarimana kandi we na mushiki wa Agatha KANZIGA bakaba bari bafite imbaraga zirenze undi wari we wese ngo yumvaga nta numwe wamwima serivisi.
rero kwimwima kwa Padri Kagiyo kandi ataramenyereye kwimwa ahubwo icyifuzo kikaba cyari itegeko kuva kuri perezida kugera ku muturage wo hasi ngo ibi byakozwe na Padri Kagiyo bwana zigiranyiraza bigize intambara ye bwite ndetse atekereza igihe cyanya cyo kuzabiryoza Padri Kagiyo rero ngo Habyarimana gipfa zigiranyiraza ahisa yihuta atanga amabwiriza yo kwica aba Padri nuko Padri Cyprien Kagiyo Padri Antoine Mariza Karini itegeka na Padri Antoine Habiyambere bishwe babimburira Abatutsi muri Rambura kwicwa Iwabo wa Perezida Habyarimana hakozwe genocide mu rwego ruri hejuru cyane abaturage bari batuye Rambura n'ubu bavuga ko kuva abapadiri bicwa nta muturage wongeye gusubira ku Kiliziya rero urupfu rw'abapadiri rwabaye inkuru muri nyinshi zihari kwazo zaranze genocide yakorewe Abatutsi yihitanye abasaga miliyoni imwe mu minsi ijana gusa natwe tukaba tuyigarutse huko nguko ndetse ni nuko nsoje nshimira mu mwese twabanye hasigaye naho ubutaha mu bindi biganiro byacu kandi nk'ibisanzwe nagira ngo mbibutse kuba bategura iki kiganiro ari Bizimana Christian Na unge wagitunganyije mu majwi nkanakibagezaho nitwe rike safari. Mwakoze cyane Imana ibarinde. Ariko sha uzahora uvumba ibiganiro byacu utavuga. Reba nk'umwanya ubumaze muri telefone. Mwese muvuga mufite yahe makuruda reka mbabwire. Nti mufite internet, ni musure Intsinzi TV. Musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu mwungura ubumenyi. Nti muhave kandi mudakoze subscribe. Kugira ngo makuru meza akomeza abagereho Intsinzi TV isoko y'inkuru zicukumbuye zicimpuha